imbaraga z'ibitekerezo. Uko umuntu atekereza niko ari. Iri jambo ni ry'ukuri, kuko ibitekerezo by'umuntu bimugiraho ingaruka mbi cyangwa nziza bitewe n'imiterere y'ibitekerezo bye. Imico n'imyitwarire bya nyiri ibitekerezo bigengwa n'ibitekerezo bye. Uko umubona akora ibyo akora, akitwara uko yitwara, byose biterwa n'uko atekereza. Nk'uko ikimera gikomoka mu rubuto rwacyo kandi bikaba bidashoboka ko cyabaho nta rubuto, niko imyitwarire y'umuntu ikomoka mu bitekerezo bye. Nitwa Eric Ngengurutse, n'ugenda udakoze subscribe kuri YouTube channel yanjye ariyo Eric Ngengurutse, ukore share kandi ukande kuri iyo nzugira kugira ngo ninsohora indi video nawe uzayibone. Ibikorwa n'umusaruro w'ibitekerezo by'umuntu. Umunezero n'umubabaro bikaba imbuto asoroma mu bitekerezo bye. Kubw'ibyo, umuntu akura mu bubiko bwe ibiryohereye n'ibisharira. Umuntu afite uruhare runini mu kurema ubuzima abamo. Mu bubiko bw'ibitekerezo bye afitemo intwaro yirimbuza arizo z'ibitekerezo, ariko kandi afitemo n'ibikoresho yubakisha amazu meza yiberamo. Ibitekerezo bye nibyo bimukorera ibyo byose. Kuko guhitamo neza ibitekerezo bye, umuntu agira ubumuntu, yahitamo ibibi agasigingira ku buryo ajya ku kigero kiri munsi y'inyamaswa. Umuntu uko afite imbaraga karemano kandi akagira ubwenge, afite urufunguzo rw'ibimubaho nubwo hari ibyo atabasha kugenga. Ibitekerezo bigira ingaruka ku bitubaho mu buzima. Twubwacu twiremera ubuzima tubamo. Intekerezo z'umuntu zimeze nk'ubusitani, iyo bwitaweho buba bwiza kubera ibyatsi byiza biburimo. Iyo butitaweho hameramo ibitovu n'amahwa. Rero wabwitaho utabwitaho hazameramo ibitandukanye. Nk'uko nyiri ubusitani abwitaho akavanamo urwiri n'amahwa, agateramo ibyatsi byiza, indabo n'ibiti by'imbuto, niko akwiye kwita ku busitani bw'ibitekerezo bye, akavanamo ibitekerezo bibi agahingamo ibyiza bizamubyarira umusaruro w'ubuzima bwiza. Icyo gihe nyiri ibitekerezo nibwo amenya ko ibitekerezo bye birema imico ye, bikamukurura ibimubaho byose, byaba ibyiza cyangwa ibibi bitewe n'imiterere y'ibitekerezo bye, maze ibyo byose bikamugenera hazaza. Reka mbigusubiriremo. Ibitekerezo byawe bikuremera byinshi mu byo ubamo uyu munsi. Ibikubaho byinshi biterwa n'uko utekereza. Iyo utekereza ibyiza ubona ibyiza mu buzima, watekereza ibibi ukabona ibyo bibi kugarukiye. Ibitekerezo byawe byaguhaye imico ufite uyu munsi, kandi binakuremera bimwe mu byo ufite mu buzima bwawe uyu munsi. Buri gitekerezo utekereje kikuzanira ibisa n'ibyo utekereza. Igitekerezo kibi cyera imbuto mbi, igitekerezo cyiza kikera imbuto nziza. Byaba ibyiza cyangwa ibi byose ni wowe bigarukira. Isi y'ibitubaho bigaragara inyuma ishushanya n'isi y'ibiri kubera imbere mu bitekerezo. Niba mu bitekerezo byawe harimo umwanda, uzagira ubuzima bwuzuye imyanda yose ishoboka. Niba ibitekerezo byawe bisukuye, uzamu ubuzima busukuye kandi bwuzuye ibyiza. Ni wowe mubibyi kandi ni wowe musaruzi. Nk'uko umusaruzi rero asarura ibyo yabibye, niko abantu basarura ibihuye n'ibyo batekereza byaba ibibi cyangwa ibyiza. Ni umusaruro wavuye mu byo babibishije ibitekerezo byabo. Abantu bahangayikishwa no guhindura imibereho yabo, ariko ntacyo bakora ngo bahindure imitekerereze n'imyitwarire. Ibyo bibatera guhora babohewe mu bibabaho batishimiye. Intekerezo n'imikorere myiza ntibizigera bitanga umusaruro mubi.
kandi intekerezo n'imikorere mibi nibizira bitanga umusaruro mwiza. Imibabaro akenshi ni ingaruka z'imitekerereze mibi, kandi imibabaro ibereyeho kutunganya uwahuye nayo, kuko akenshi twiga neza kandi byinshi iyo duhuye n'imibabaro. Hindura imitekerereze yawe urebe ukuntu ubuzima bwawe buhinduka. Ntibishoboka ko uhisha intekerezo zawe, kuko ibyo utekereza bigaragarira mu myitwarire yawe, maze iyo myitwarire nayo kakuzanira imibereho ihuye n'uko uteye. Umuntu umwe yaravuze ati, mu buzima ntitubona ibyo dushaka, ahubwo tubona ibihuye n'uko turi. Sinshidikanya ko ushaka ibyiza mu buzima bwawe, ariko nk'uko uyu munsi nabivuze, cyangwa se nk'uko uyu muntu yabivuze nanone, kubishaka ntibihagije kuko bitatuma ubibona. Ahubwo guhinduka kwawe no kuguhesha ibyo byiza ushaka. Ntushobora kugira urugo rwiza kandi uhemukira uwo mwashakanye, ibyo ntibishoboka. Ntushobora kugira abana beza bafite ikinyabupfura kandi batajya bakubona, cyangwa niyo bakubonye muhuzwa no kubahanira amakosa bakoze. Ntushobora kubagira. Ugomba guhinduka kugira ngo ubone ibyiza. Ugomba guhindura imitekerereze yawe, ibyo bizahindura imyitwarire yawe, maze bisoza ubonye ibyo washakaga, kuko noneho wahinduye, kandi wahinduye imyumvire yawe ugahindura no gutekereza. Mahatma Gandhi nawe yaravuze ati, a man is the product of his thoughts, what he thinks he becomes. Ngo umuntu n'umusaruro w'ibitekerezo bye, ibyo atekereza bimubwira uwo ari we. David O'Make nawe yaravuze ati, your thoughts are the architect of your destiny. Ati ibitekerezo byawe nibyo bikubakira icyo uzaba cyo. Undi witwa Wayne Dyer nawe yaragize ati, what we think determines what happens to us. So if you want to change our lives, we need to stretch our minds. Ati ibyo dutekereza bigena ibitubaho. Kubw'ibyo, niba dushaka guhindura ubuzima bwacu, tugomba gukoresha imyitozo ibitekerezo byacu. Hari n'undi mudamu witwa Marianne Williamson nawe yavuze ati, you must learn a new way to think before you can master a new way to be. Atukwiye kubanza kwiga uburyo bushya bwo gutekereza mbere yuko uba umuhanga w'uburyo bushya bwo kubaho. Ibitekerezo bya kinyamaswa byigaragariza mu businzi, ubuhehesi, ubugome n'ibindi bisa bityo, maze ibyo nabyo bigatera uburwayi no gufungwa uzira ibibi byawe. Ibitekerezo by'ubwoba, gushidikanya no kudafata imyanzuro bigutera kuba umunyantege nke, uwatsinzwe, maze ibyo byose bikagukururira ubukene no guhora uteze amaboko usabiriza. Uko niko no gutekereza ibyiza nabyo bikuremera ibyiza mu buzima. Dushobora kugenga ibitubaho igihe cyose tugenga intekerezo zacu. Reka mvuge nti, wihatiriza cyane ushaka guhindura imibereho urimo, ahubwo banza uhindure uko utekereza. Uti kubera iki? Kuko ibiri inyuma bizahinduka n'uhindura ibiri imbere. Imana igufashe mu rugendo rwawe rwo guhindura uko utekereza. Nukenera kwisomera iby'iyi nsanganyamatsiko, ushaka igitabo cya James Allen cyitwa As a Man Thinketh, yifurije amahoro y'Imana no kugira ibitekerezo byiza.